Yes, kanongeye nguhereze ikaze rero ku YouTube channel, nagusuhuza aho uherereye hose. Filime yacu rero noneho aho igeze, ibintu byakomeje kuba ubuki, ari nako byakomeje gucanga benshi. Ese ko uwatoye umusore wacu Cedric akomeje kumushima cyane nk'uko mwabibonye, umugore wamutoye nawe yatangiye kuvuga yuko Cedric ari umusore mwiza nawe yakihebera. Ibi ngibi biri buze kugenda gute? Wowe urabibona gute? Uriya mugore watoye Cedric uri kubibona gute, ko yatangiye kuvuga ngo Cedric ni umusore mwiza, nawe ubwiwe yamushimye? Ibi ngibi rero abantu benshi bakaba bakomeje kubyibazaho, ndetse bikababera n'urujijo iby'uyu mudamu watoye uyu musore wacu Cedric. Ku rundi ruhande rero, Shalom nawe ku kazi yayariye, atanga imyanzuro n'amategeko mashyashya muri kampani. Gusa icyo atazi cyo neza ni uko ibipapuro afite ari ibihimbano, icyangombwa cya nyacyo cya kampani nta.